Rikanongera impa ikaze kuri Rwanda Nordic TV, ni televiziyo ikorera mu majyaruguru y'i Burayi, ni ukuvuga mu bihugu nka Suwede, Danemarke, Norvege, Finland na Iceland. Njye muri kumwe nitwa Gateto Olivier, nk'uko bisanzwe iteka. Nkaba ndi mu gihugu cya Danemark, aho ni mu mujyi wa Copenhagen. Uyu munsi rero mu mujyi wa Copenhagen muri Danemark habereye igikorwa mpuzamahanga, igikorwa cyahuje ibihugu bitandukanye cyane cyane byibanzemo Abanyafurika, ariko by'umwihariko turagaruka ku Banyarwanda n'aba East African, ni ukuvuga ngo abatuye mu bihugu byo hafi y'u Rwanda, ubwo ni ukuvuga ngo harimo Bugande, Burundi, Congo, Tanzania, za Kenya n'abandi batandukanye. Uyu munsi rero wari umunsi udasanzwe, yari ku itariki icumi hari ku wa gatandatu, ni umunsi wahuje Abanyafurika muri kino gihugu cya Denmark. Ni umunsi udasanzwe cyane ko ari umunsi umwe, uri umunsi uba rimwe mu mwaka, ariko ni umunsi ukomeye cyane. Ni umunsi ukomeye aho Abanyafurika n'abandi banyamahanga batandukanye, ni ukuvuga ngo abazungu n'abandi batandukanye, baza bakerekana imico yabo itandukanye, bakerekana ibyo bateka, bakerekana ibyo bakora, bakerekana ubugeni, bakerekana ibintu byinshi cyane bitandukanye. Ariko rero nagira ngo mbabwire ngo mw'Abanyarwanda, mufite u Rwanda, mufite Ubunyarwanda, mufite ibintu byinshi cyane by'agaciro. Uwo munsi Abanyarwanda bahacanye ikintu bita umucyo giteye ubwoba. Bakoze ibintu bitangaje, abantu barahurura baravuga bati aba bantu bava hehe, aba bantu biti, abantu babyina gute, abantu bakora gutya, bameze gute, ndaje mbibereka. Byari ibitangaza, umujyi wakubise uruzura, abantu bakurikira itorero ry'Abanyarwanda riba hano ryitwa Umurage, Abanyarwandakazi barabyina, abahungu barabyina, byari ibitangaza. Reka rero no kubicisha amatsiko mbareke murebe uko byari bimeze, ariko nimbabwira ngo byari byiza cyane. Rwanda Nordic TV yari haba atera babisha ubwoba, mama we, mama we, ibihame by'Imana ndabakunda cyane, mama we, mama we, ibihame by'Imana ndabatashya cyane. Sumba iyo muvumba ntambara, mama we, mama we, Rudasiba kwa singabo rwa musatirizishe njyewe, mama we, indwanyi y'imisare nyinshi
nishe ntakangwe suri wambitse Agatumirirwa ubutwari n'impaka n'izimana